nongeye kuba ikaza cyane bakunzi ba Dev Entertainment. Ubu ngubu tugiye kongera kurebera hamwe n'iki kiri kuvugwa muri gisi igimyidagaduro. Byinshi mutabwiwe uko Uwatumiye The Ben yafatiwe ku mupaka aje Kigali. Ibi byose nibyo tugiye kuba twagarukaho muri iki kiganiro, ndetse ndaza no kukubwira ko Kitoko yateguje kugaruka mu muziki nyuma y'imyaka ine amaze atagaragara muri muzika nyarwanda. Akaba rero yamaze gutangaza ko uyu muziki agiye kuba yawugarukamo, ndetse ndaza no kukubwira mu tuntu n'utundi aho umupasiteri yanze amafaranga 500 nk'ituro ryari ritanzwe n'umuntu wari urimo kumusaba kuba yasengera umuryango we. Amakuru ni mu kanya gato cyane. Nishishikare Jean Dodier Uwatumiye The Ben ubwo yaraje mu Rwanda yafatiwe ku mupaka, abapolisi bamujyana kubazwa ku bibazo byabo yari arimo imyenda. Ni inkuru yagarutsweho mu kiganiro cyitwa Classic Vibes gica kuri PG Classic FM gikorwa na Edison and yahoze Claude Saga, cyatambutse rero tariki 9 Ukwakira 2023 guhera saa 10 kugera saa 10:00. Bagarutse cyane ku buryo nishishikare Jean Dodier nyiri nao yafatiwe ku mupaka w'u Rwanda mu Burundi ahitwa Gasenyi Nemba. Muri iki kiganiro cy'i radio rero ikorera mu mujyi wa Bujumbura, abanyamakuru basobanuye inzira yose yagejeje nishishikare Jean Dodier kugufungwa. Bati uwitwa Narinat umunyamakuru wakoranye na John mu kwamamaza igitaramo, ndetse binavugwa ko ari we wasabiye uburenganzira bwo gukora igitaramo mu biro bya Mere de Bujumbura. Yatanze ikirego kuri polisi, noneho ubwo John yarageze ku mupaka arafatwa. Abanyamakuru bavuga ko John yahagaritswe mu ijoro ryo kuwa gatandatu, polisi yamutwaye ku cyumweru imukura ku Kirundo imujyana I Bujumbura. Yahise asaba ko rero atafungwa ahubwo yaguma muri hoteli. Polisi yamujyanye muri PG cyangwa se muri police station kubazwa. Akiyagira rero hahamagawe Big Fizzo ngo bamubaze niba hari umwenda John amufitiye. Big Fizzo yahakanye ko rwose nta mwenda amufitiye. Big Fizzo yasobanuye ko ku itariki ya mbere Ukwakira 2023 mu gitaramo gikuru atigeze aririmba yaje akererewe, bityo nta kintu yishyuza John. Polisi yahamagaye SATB imubaza niba hari umwenda bamurimo yarahakanye. Niko byagenze no kuri Rand Promoter ureberera inyungu za Rino G. Uyu yavuze ko nta masezerano afitanye na John, kandi ko Rino G ataririmbye ariyo mpamvu nta kintu yishyuza. Iki kiganiro cyamaze amasaha 2 havuzwemo umukobwa witwa Nerinat usanzwe uba mu myidagaduro y'i Burundi. Bamaje niba koko John yarafashwe, hanyuma yemeza ko yafatiwe ku mupaka mu Kirundo aje mu Rwanda. Nerinat yabwiye radio ko John yabajijwe na polisi kandi byose byagenze neza, abo yari afitiye amafaranga bose byakemutse, abandi bakaba barahakanye ko nta kibazo bafitanye. Uyu Narinat yabwiye ko yabwiye iyi radio ko hari umuvandimwe wa John uba muri Sweden witwa Claude wamwohereje amafaranga, noneho ayo mafaranga akaba yarayakemuje ibyo bibazo byose. Kuva John yafatwa ku wa gatandatu tariki ya 7 Ukwakira 2023 yasabye ko yajyanwa muri hoteli aho gufungirwa muri gereza cyangwa se kasho. Nk'umukire rero polisi yaramwumvise imurekera muri hoteli ari kumwe n'umushoferi we wari wanze kumuva iruhande, avuga ko atari busige sebuja. Bwakiye ku cyumweru aherekejwe na polisi asubira I Bujumbura guhatwa ibibazo kugeza birangiye ararekurwa. Narinat wasabye ko John afatwa niwe wakunze kwandika ku mbuga nkoranyambaga ko Uburundi bufite amahirwe kuba hari abakiri bato batunze za miliyari kandi bafite umutima mwiza. Narinat yajyaga ashimira Uburundi ko bufite amahirwe, none ubu bararebana ayingwe nk'uko yagiye abigaragaza kuri WhatsApp status yiwe ndetse no kuri Instagram page yiwe.
Dukomeje nandi makuru atandukanye rero, Kitoko yateguje kugaruka mu muziki nyuma y'imyaka ine. Umuhanzi Kitoko bibarwa ko ukorera umuziki mu Bwongereza yagaragaje ko agiye gushyira hanze indirimbo nshya yise Urimana. Ni nyuma y'imyaka ine yarishize atagaragara mu bikorwa by'umuziki kubw'impamvu zirimo n'amasomo. Tariki 28 rero mutarama 2022 nibwo uyu munyamuziki wamamaye mu ndirimbo Rurabo yahawe impamyabumenyi y'icyiciro cya gatatu cya kaminuza Masters mu bijyanye na politike yakuye muri London South Bank University. Yifashishije imbuga nkoranyambaga ze yagaragaje ko buri intambwe igihumbi umwana w'umuntu atera mu buzima bwe bibanzirizwa no gutera intambwe imwe. Kitoko aherukaga gusohora indirimbo Winema yashimye Imana, umuryango we, abanyeshuri bigana muri kaminuza, inshuti, abarimu n'abandi batumye urugendo rwe rw'amasomo rushoboka. Ati nabigezeho kubera mwebwe. Kitoko yiseguye ku bafana be n'abakunzi b'umuziki kubera ko atari kubasha guhuza urugendo rw'amasomo n'umuziki byatumye adashyira hanze indirimbo nk'uko byari byiza, ariko avuga ko ari kubategurira ibyiza kandi biri mu nzira. Ati gutegereza kwanyu n'amasengesho ntibizapfa ubusa. Murakoze bafana abanje. Ku mugoroba wo kuri uyu wa mbere tariki 9 kwakira 2023, uyu munyamuziki yagaragaje ko igihe kigeze ngo agaruke mu muziki nyuma yo gushyira ku ruhande ibijyanye n'amasomo. Yabwiye Inyarwanda ko agiye gushyira hanze indirimbo ihimbaza Imana yise Urimana. Ati ni indirimbo yivuga butumwa igaruka ku guhimbaza Imana. Iyi ndirimbo yatunganyijwe mu buryo bw'amajwi na producer Rick Rick usigaye ushyize imbere gukora ibihangano byubakiye kuri gospel. Kitoko avuga ko mu gihe kidatinze kiri imbere aribwo azashyira ku mbuga nkoranyambaga zicururizwaho umuziki. Iyi ndirimbo ati ni mu minsi mike, ntabwo izatinda. Imyaka ine rero yari yuzuye uyu muhanzi adashyira indirimbo hanze, kuko yaherukaga gusohora indirimbo Wimena yabanjirijwe n'Ururabo imaze imyaka itatu. Shene ya YouTube igaragaza ko amaze imyaka 7 mu muziki, kuko aribwo yatangiye gushyiraho ibihangano. Ariko uyu munyamuziki arengeje imyaka 15 mu muziki, kuko yatangiye umuziki muri 2008. Yakunzwe cyane mu ndirimbo nka Pole Pole, n'umwe mu baherutse kwitabira ibirori by'isabukuru ya mugenzi we mujyanama Akorode cyangwa se TMC. Icyo gihe yari kimwe n'abarimo Christopher Munez, Shafi, Princess Priscilla, Emmy, Charina Nina ndetse n'abandi. Urampa 500 warangiza ngo nibuke umuryango wawe. Ayo ntabwo nayafata, kuko nta nubwo yavamo esanse y'imodoka yanjye keretse ari moto. Pasteri yanze turo ry'umukirisitu ndetse narenzaho utugambo tutari twiza. Pasteri yatunguye abantu ubwo yangaga umuntu wari utanze turo rya 500 ngo amufashe gusengera umuryango we. Uyu mukozi w'Imana witwa James Maina Ngaga usanzwe ashumbye itorero ryitwa Neno cyangwa se Ijambo, yatunguye abantu ubwo yavugaga ko adakwiriye guhabwa ituro rya 500 kuko ngo atarimo na esanse y'imodoka ye. Muri video yasohotse yerekana uwo mukozi w'Imana yanga ituro ringana n'amashiringi 500 yarahawe ngo asengere umuryango we. Yagize ati urama 500 warangiza ngo nibuke umuryango wawe. Ayo ntabwo nayafata, kuko nta nubwo yavamo esanse y'imodoka yanjye keretse wenda abaye ari moto. Abantu banenze uyu mukozi w'Imana bavuga ko ari we umwiyemezi n'umwirasi. Igitangaje nuko uyu mupasiteri aherutse kunenga leta avuga ko ubuzima bukakaye ku buryo harimo abantu batabona icyo bashyira mu nkono ngo bateke bitewe nuko ubukungu bwa Kenya bwasubiye inyuma. Ariko bitungurwa no kubona yanga 500 ngo ntacyo amaze. Reka dusoreze ahangaha rero amakuru yacu nakagaruka. Reka ngubwe ngo komeza ugubwe neza, ndetse kugira ngo ukibone amakuru yacu agiye agezweho wakanda subscribe kugira ngo ukibone notification ku makuru mashya agiye atandukanye tugenda tukugezaho.